Yes, reka tongere twikaze uri kureba X Large twizera kumeze neza cyane uri hose. Twizera ko gahunda zose zitandukanye zimeze fresh kabisa. Gatanga uyu munsi ni episode indi igiye kuba itwicaranya n'aba bantu bakomeye cyane muri sinema nyarwanda nkuko muri kubabona imbere ya camera za X Large. Akaba yitwa Kanyombya, hanyuma amaze kumbwira yankuri introduction ambwira ko umwari muri kubona imbere ya camera yitwa Aime. Nibyo Kanyombino? Yitwa Aime kandi ureba ko ari umukinnyi ufite talent ahavuka arabizi. Talent detection? Yeah, sana. Na detection turamudetectinze, hari ivi aramudetectinze, nanjye amunzanye nanjye ndadetecte. Ndadetectinga, nkora na ese, maze gukura ese nsanga nibyo, kandi na mbata rero aramudetectinze, ariko mbata ambere ikigwari, urabizi nyine, ambere ikigwari. Hanyuma noneho kugira ngo ikiganiro gikomeze, aranshaka. Ndikubona director ari kumbwira ngo ukuyemo. Byaza kuba byiza ayo marinette iyo ntabwo biri direct nta urahanga ibi ni byacu mu kiganiro cyacu ngurasa nk'igihore niba sa n'igihore arasa n'impundu ntabwo ari ikibazo okay nuko so tujye kuba tuganira bose iyo bashaka kureba ibintu bakora cyangwa se ibintu bakina ubisanga kuri ku cyitwa Kanyombya Live ni YouTube channel Aime reka tubikaze kuri X Large murakoze cyane meze neza yego hanyuma afite mikorofoni Aime niba atari ibanga ufite imyaka ingahe seriously No, of course. Birashoboka ko biriya biriya mugabo yananiwe nkabanza nanjye kwihamba nangwa kwiyahura nshobora kuba narafashe umuntu ufite imyaka myinshi andenze imyaka urumva wayibujije ni ukugira ngo duhuze turebe duhuze urabona nafite ingahe Kanyombya urabona afite ingahe abonye umugabo afite amajigo we yari afite amajigo yeze kabisa wowe niba ufite imyaka mike ariko ibyo byose waranshimishije ntabwo ari ikibazo ushobora kuba ufite imyaka 20 nayishimishije 20 20 n'umunani nshobora gusogongeraho burya umwana umukobwa w'imyaka 20 arakubajije afite ingahe ugereranye 20 30 gutya ntabwo wibeshye cyane ariko turekeraho turekeraho hanyuma rero noneho Aime umaze kugira ngo dukorana na Kanyombya mukina nawe turebere amezi abiri sagiye gushira Kanyombya waramumetirije ya birikuza biriko biraza birikuza urabona ari iki yakosora kugeza kuri uno munota twicaye hano yakosora nko mu mezi atatu birikuza bimaze kuza kangahe mu mezi abiri umaze kubona birikuza kangahe biza rimwe nangwa ni kabiri kuko dukina hafi niba ari kangahe mu munsi ariko nzabaza uriya mugabo dukorana yive yabimbwire tubasanze kuri Telebide bareka tubwire abantu gutyo hanyuma nkuko ufashe iyo mikorofone niko urambwira ngo usanze kuri Telebide hano ndi muri iki kibuga ndi muri kwa Telebide Telebide ni ibiki ubiye nangiye uyu muri turakorana nari ngiye kugira ni fata iyo mikorofone uko uyifashe uyigumije ukuboko hanyuma turavuze tuti wenda ubu ngubu uri kumwe na Aime mugiye gufata idarapo murahire zamura urwo kuboko uko kuboko nta kurahira ahubwo ndakwereka akantu kamwe akirasha Aime oya Telebayo si ndi ibonye ni Telebayo none ishimishije zamura ukuboko bazuma ingaho ngayo koti ryo koti wambaye kandi ubwo ngo gutambuka mu mugi oya uhirye aha ngaha oya ni ibyo ngiye ibyo gukena ntabwo ari ingeso Kanyombya iri koti ryo kuri tere ryaratabutse ntabwo ryatabutse no kubera imvura ejo bundi imvura yaraguye ndi gasogi bimerera nabi ndazamuka ngeze hirya ahantu hitwa harya bahita gute ahantu twagezeho ugahamba ugatsindwa yewe ngo abantu bajyayo niba ari hari nyarugoro ni nuza nyakariro ni nyakariro niho byacikiye ku biti Kanyombya niki wumva yakosora mu buzima bwa filime bwa buri munsi kugira ngo ukine uryohewe umeze neza uryohewe kugeza ubu nta kintu gikura ndamubonaho kirambangamira kugeza ubu ntago ndakibona cyambangamira cyatuma tudakinana ese ni wowe ejo bundi yatukaga ngo uragahambura agakora iki byose noya nakarinki ntiwadusagariye ntiwadusagariye kubona umuntu avuga kuri video iri burebwe n'abantu bageze kuri miliyoni oya ibyo ngibyo birakwiriye kandi biratunganye umuntu aza gusagarira abantu bimereye neza bari gusomana bari kwinywera icyayi cyabo akaza kubahuza uburyo kubera iki yagize kumbuza uburyo mu rugo noneho naho ngiye kwishakira aza mbuza uburyo nguwa ngo wowe muri make ushishikariza abantu kubikora biriya none yaje yafashe nyirawe ntabwo ari we nge ndi ni nyire ngewe ntabwo nduwe imana yarandemye nduwe imana ariko rero ntabwo ashobora kungira uwe burundu kandi dore ko tutari tugakora mariage umugore wa mbere tugiye kubipanga ngo dukore mariage ibise ni ibiki yaraje aradusagarira kumutuka biriya ni ntabwo ari ibitangaza uze ko yasunitse kanya yasunitse mu mazi
n'imyenda byose. Ndabaza kuvuga ibintu nk'iby'abana. By'abana no ndabuye iby'abakuru ni ubi. Yo nabivugaho. Nuko biriya tuba turi kubikora kugyo twigisha abantu muri rusange. Ntago mukuri kuzuye abiba biri kuba. Ariko ye. Akiba gihari. Ugiye kwigira mwarimu, nge ntago ndi mwarimu n'ibyo ukuri. Ikibage twagiye mu biri hamwe. Ikibage hari. Wakoze ikibyo ankore ntago ubizi. Ah no. Ikibage hari. Wewe karega ntago wacecekura komeza ukavuga. Nge birandakaje. Ikibage hari nuko umuntu abari matanga message igaragaza ibintu bihari ushobora gucitinga umupatina wawe. Akagufata kandi umuntu wese urakaye yakora icyo ari cyo cyose. Biriya ni inyigisho umuntu wese ucitinga mugenzi we akwiriye kwibazaho, ese mugenzi wanjye aramutse ansanze ndi muri ibi yakora iki? Ese icyo yakora cyagira ingaruka zingana gute? Twagize amahirwe ntabwo twapfuye, ariko nabyo byarashobokaga. Rero njye numva kanyombya reaction yagize yo kutukana. Nyine nawe nk'umuntu kwibona umuntu aguta mu maso. Ese ko ari wa wundi wasanze acibwa inyuma kuki atari we watukanye, ahubwo wacaga inyuma kandi we wagize reaction? No, uriya wabonye muci inyuma, ndabyemera ko ari umugore wanjye da wa kabiri. None se ibyo nakoraga byari byo kubeshya niba bikoraga nanjye? Ikindi reaction izo tuvuga nako tukibaza icyo mbona tugarutse mu kuri kwa muri societe yacu. Abagabo tuzi ko batajya bemera amakosa cyane. Nta mugabo ujya yemera ikosa niyo yaba ari guca inyuma. Okay, nibyo tubona, simvuga muri rusange. Muri sosiyete yacu y'Abanyarwanda, umugabo amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwe. Uko byamera kose umugabo ni uzamurijwe. Wigira umuntu wa muremure n'ubundi wowe uzanyica. Uriya ngo arantuka nangwa abandi baranduga. Wowe uzanyica. Burya ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, nibwo buryo bwanjye. None si ibyo nakoze, si ibyo? Muburi ntabwo wabikoze cyarabaye pe. None icyo se mubanja ni icyo yambaza ukunda kwinsista cyane? Nuyu mushenze arambaza iki? Muginga mwa bure tu urambaza ibintu wabonye by'ukuri? Uyu ni wanjye. Kuki watukanye? This one is for me. Utukana ngo ntabwo ari ingeso nziza. Ntabwo ari ingeso nziza, ariko bibaye ngombwa utuka umuntu akuza gukubita abantu bimereye neza baryoshye ibintu, amafaranga nayanye nari namujyanye ahantu ku ihoteli nziza, ahantu hari pisine, uriya mugore yagize neza kugira ngo amubwire ati muzajye muza, ahubwo mukorere hano uzajya uriha make. Hari ahantu barubaha, bafite ibintu batanga. Aze kanyombya bazashaka ikiraka cyo kwamamaza kondomu, kuko ukunda ubusambanyi cyane. Njye mfite kondomu za ntuza za ukazi nizo wamamaza? Zasigajwe nanjye ndetse za ukazi wabashaka kuzigura kuri make bazi, niba ariya zihenda njye ndabahe za ukazi. Urazoza? None se ntabwo uzi ko ukazi derope ziba z'imodoka se? Ndazoza nabari kuzifura neza nkaziba. None ucuruza n'amasanduku ya ukazi? Bongo wango, bongo wango. Amasanduku se njye mfite imyenda yo gushyiramo, mfite imyenda naguza muri amasanduku. Amasanduku yo bashinguramo? Niba ufite wapfuye umbwire nze mushingura, ariko ugomba kundiha. Wende kubaza nayo urayacuruze uko. Ngose rero aramukuvuje nyoko nangwa asumbwire nze mushingura, ariko mu mpa amafaranga nyene nabuka. Ngenda shingura umuntu se namwishe. Uzigayo. Uri orsije cyane ibyo. Ntabwo ari orsije. Ibyo ashaka kumbaza ngo nkunda isanduku. Isanduka ni iki? Wapfuye se ngo mushingure? Ako ntabwo nakwica ko ndagukunda pe. Urakoze. Uziga kari mareba. Ndagukunda farazi yawe ye ye. Firime zanyu. Ari kuri ya mugabo kuri kiremba byarashimije, kuko kuri kiremba bituma nibuze umugore araruka. Ukaza ukaragukira iwanjye. Nima mu Imana. Firime yanyu iyi firime izi firime zanyu comedy zanyu Sagatwa. Ni firime ni comedy. Sagatwa. Comedy ya Sagatwa. Mu castinga ryari mu castinga kwa barimo abakobwa beza voila. Umwaka washize n'undi wahise hari abantu babana n'ubugufi udashobora gukina filime, barakinye bakina neza pe. Ubu rero turi kugenda tureba level, nk'ubu tumaze kugera muri level gushaka abakobwa beza. Nyirango hari undi uri bubone mu mwanya, uri buze gufata ifoto ye wigaragaze, kuko nawe dushaka kumukorera casting. Twarangiye casting, ariko ni ukuvuga ngo tugomba kwerekana abakobwa beza, abagore bacu beza, ababyeyi bacu beza. Mushingira kuki? Dushingira kuba umuntu ashobora kuba yabazwa agasubiza, yasubiza tukamubwira content ye akaba yayisobanura neza, nangwa akayikina neza no kuyisoma neza. Icyo gihe twabonye Aime tugomba kumukastinga. Aime, hano hanze iyo turebye, iyo kenshi dukoza turebye ku ma statistique, cyane cyane abantu bagiye batangira filime nka kera,
turi kureba ama statistique ya online turi gusanga umugabo witwa Nzovu wakinanye na Kanyombya asigaye hejuru cyane asigaye afite viewership afite abafana benshi mbese ukintu kitwa ubustari ari kugenda asiga cyane Kanyombya mu gutekereza biterwa n'iki gusiga no kwera ko ari mu gufari cyewe nka ngenda ngimbeba uretse ngusubize me sore nubwo Ushaka kugenda ndakubwiye ko umuntu ashaka kugenda uraba ko umuntu atera intambwe cyane ariko imbeba nangwa ifuku igacukura igacukura kaza kwisanga imeze nk'iri gushuka mu byagaciro kayitanga kuri igomba kusiga da ifuku iransiga icyo nabivugaho ntago mpamya ko yamusize mu buryo bunini kuko nta nubwo nge nigeze nkora ubwo bushakashatsi ngo mbubone gusa uko tugiye no ku myaka nzofara cyari muto kurusha uko Kanyombya ari muto Kanyombya afite inshingano nyinshi undi aracyari umusilibatera I think so nkeka ko rero umuntu ufite inshingano nyinshi atandukanye n'umuntu ufite ikintu kimwe akakijyaho akagikora ari wenyine ari cyonyine aho hantu ari ibeshye aravuze ngo kiracyari igisilibateri aracyari umuntu ntabwo ari iki ni rugufi ariko ni runini oya ngewe ndi gatoya abanyita gatoya buriye urebye nka kasarwa wanje umugore wanje mukuru sivye ko simwanga mutoya simwanga ariko hari gira ngo yiriwe agenda yagiye gitarama ariko ugiye kureba mwita rwasarwa gye bakanyita kakanyombya kubera ko ndi gato buriye na rwantuza rwantuzovu narwo ni rutoya ni runtu rugufi ariko arakurusha ubustari byura oya oya ntago bishoboka nta rutugo ngo rukura ngo rusumije josi bari abose ni casting nakoze ni casting yanjye yiza ariko ari ukuntu umuntu aza gakora cyane kuko muri no minsi arakora cyane biragaragara arakoreshwa atarikorera ku giti cye ngo ubunikorera ku giti cye gusa natwe turi hano ngo dusupportinge Kanyombya turi hano ngo tumufashe tuzamuke aho wenda yagize intege nkeya natwe tumwongerere imbaraga tuzamuke si ngombwa ngo tujye muri competition n'umuntu wari we wese runaka icya mbere nuko umuntu akora ibintu bye yabitekerejeho akabiha igihe kandi akabikora neza njye niko mbitekereza Kanyombya ngiye kukwibira ibanga utaruzi wenda niba wiba amabanga rero ntabwo ngiye kuzajya muri ribu niba uri umujuru ukaba wiba amabanga ugiye kuzafunga ibanga ngiye kukwibira ni ibanga numvishije abantu baba mu biro abari mu biro mu maofisi yose muzi ko abantu biba urumva bakiba impapuro z'abandi bagashaka kugira ngo bakore kuneka impapuro z'abandi niba wiba amabanga ngewe ntabwo niba amabanga uyajyane kure ntuyambe yicaranye n'aba director banyu barimo ba Ive barimo bamba niwe director wanjye ziri kwakubwiye nyine ndavuga itimu yawe itimu eme na timu yawe bari cyane ku Rwanda anniversary yawe urayibuka igihe uri umuyobe niwe wambyaye se ni kubaza anniversary yawe urayibuka nige nabuke sinyizi bari kugupangira muri anniversary yawe anniversary yandi yawe bari kugupangira nabuse ryari barabizi bari gukora ngo barateganya kuzazana amenyo harya anniversary nuko amenyo ururimi bakarusigaye ko nzi kuvuga nyine ngo barashaka uruse barazarugurana bafite pied de rechange ururimi ururimi rwashaje ku buryo ntavuga nuba ngo ayo menyo yabo bayajyane niba yajyanira abande none se bayashyire sinzi ikintu cyakutse amenyo nabonye mu nzira kikiwerewere kikira bagiye amenyo cyandese senyeze ikintu kigicucu ibintu nk'ibyo ngiye byashyira amenyo nawe wowe tubwire kubana na Kanyombya kenshi na kenshi abantu benshi baravuga ngo Kanyombya ari très compliqué ni compliqué gute se reka kubana nanjye biroroshye kuko twarabanye twabanye mu buryo yananiwe n'umugabo uriya mugabo akaba ari ikiremba njye namushoboreye ibi wamupimishije iki kugira ngo umenye ko ari ikiremba nyiriwe nyirawe ni umuntu nyirawe yaraje arantakambira arambwira ati amaze amezi atandatu kugeza ubu ngubu umugabo umugore yageze mu rugo asanga icyo nagushobora kizeme ingingo nakugereho ni urazizingira ngo aha voila voila les caisses embe uratumaze ibintu bikomeye muri filime na comedy tujye mu buzima busanzwe yego abikiremba byagenze gute ntekereza ko bibari uburwayi sindi umuganga ari ntago mbizi nshobora kuza kukwibeshya kuko ntabyo nzi ariko icyo ntekereza maybe uburwayi bishobora guturuka ku burwayi bw'ahahise kera bishobora guturuka kuri accident umuntu w'ikiremba se arakorora akoroga n'umutwe ntago mbizi akorora se arwaye igituntu ntago mbizi nyine umuntu w'ikiremba arwaye umuntu w'ikiremba ntacyo akoreza indwara ya okay icyo si mu kinyarwanda cya nyacyo umugabo yitwa ikiremba kuko adashobora gutera akabariro gutera amatafari nubwo ngo umuntu ashobora kugera gutya agatera wenda ibishyimbo ari ushobora gutera ibuye
gutera akabariro byo ni ugukora no kuryamana n'umugore yego rata nako emenu atari asubiza seriously agasubiza ibintu byukuri nako kuvuga ngo uragira uhandu kwepa kwepa byo nakugera urabizi kandi wabyemura uvuga ati ako si ibintu wabukore ni ibi ugora wirata namuteye akabariro nyamaze kwikubwira se waragateye ugakavano kagera nka hehe Bando gareo sporo ya maichigwari. Ni direct mpira ndani. Baro ndani. Wakura shajichi. Direct mumazi. Hale kwa shua. Uramba zibji uzi. So nukua ngo, wenda utugoro tumuzi wa msanzuge. Haribi nubjinshi wenda tuba tuta shaka. Kubatu kwa ajira. Kuri chango bibanga. Ufite wenda. Mujani sana sana. Na, muri relationship yao. Ndumudamu. Fitawana watatu. Okay. Hanyuma wenda turi kubibaza cyane cyane iyo dusubiye inyuma muri filime n'ibiki n'ibiki usanga wenda ari bivugwa gusha na gusatiye ati umugore yatsikaye kina komedi ariko mbona ko nyumbye ngo dore ari mu mazi turabibonye bityo ibyo ntabwo bigera mu rugo wenda ngo usange mwenyemara rukuru naka avuga ati ntabwo byabura kwagera kuko video mbere yuko nyireba ndabanzanye mu sharing. Yeah. Of course rero ntabwo bitunguranye ku mugabo wariwe wese abanza kugira dute. Yeah. Akibaze si ibintu biri kuba kandi umuntu wari wese ugukunda ugutekerezaho ibyo yabyibaza ariko bitewe nuko tuziranye nge nawe bitewe n'ukuri kw'ibyazi bibera imbere ya kamera naga bitindaho cyane. Yeah, the special case yari akubwiraga ati byagoranye ikintu cyamugoye. No amagambo abandi bantu bamubwira. Aha. Bamubwira ni gute umugore wawe yagiye kubiye yagiye gukina ibintu nkabiri yayambaye busa ese ku twarabivuganye. Twarabivuganye. Eme, the special case ni nokuvuga ngo ibidukora hano mu Rwanda tukaturaba acteur na actrice tukaturaba actors ba film mu cyongereza nokuvuga ngo twebwe tuzi ko habaho civilisation. Civilisation iterambere. Nokuvuga ngo ibingibi rero ntabwo ari action tuvuga ngo ibi bintu yakoranye na Eme kandi ufite umugabo turaziranye ibyo yakoranye na Eme mukuru ngo gutya na gutya kandi umugabo we turaziranye umugore wanjye muraziranye ntabwo ibi bintu ari ibintu mushaka kuvuga ngo abanyamakuru nk'aba barabibaza kugira ngo barebe reaction nangwa se barebe activity zo kuri dukora nta kuri kurimo. Ariko rero namwe mutavuga ngo turabihakanye ko nta kuri hari ngo byabo. Ariko rero ni ukuvuga ngo twe dufite civilization. Twebwe dufite civilization. Iterambere. Civilization ni ukuvuga ngo abangaba ntabwo bize cyane kuturusha. Civilization barayikwepa. Nubwa ngira ngo izasohoka igiye gusohoka ubu ngubu. Ngira ngo ni nka ni filime nk'iya okay ndavuga muri episode. Ndavuga iyi ngiyi twayikubonye mu hari iyindi wigeze ukina ngo bwa mbere afite ubuhanga wenda utaragiramo ngo wenda utangire ukina nago wenda umwaganiriye twumve ikintu umugore aganiriza umugabo agiye gukina filime ngo akubwire gute nagiye gukora casting ndabimubwira ndamubwira yarabizi kuko muzima usanzwe nkunda filime muzima usanzwe rero gihe cyarageze nyine mbona itangazo ndamubwira nabonye itangazo ry'ahantu bashaka gukinisha filime ndashaka kujya gukora examen nkareba ndamubwira ati surumva uri shuwa ndamubwira ya ndakora message aho iziye ndayimwereka ndamubwira bambwiye ko natsinze na nyine ntabwo yabyumva kuko ntabwo yari azi ngo ni ibiki nyuma rero aho filime isohokeye ya ndayimwereka nyine arambye ati cya bintu ni ibingibi utsimara gutangira gukina filime zitangiye gusohoka zije kuri social media utubwire uko mubanye ubu ngubu n'ukuntu mwana mubanye mbere utarajya kuri social media sha nta kintu kimwe cyahindutse kuko ibi biri hano nyine imbere ya kamera nimva imbere ya kamera ndaba Eme mama w'abana batatu w'umugabo. Yeah. Ndakora inshingano zose z'umugore akwiriye gukorera umugabo we inshingano mama yakorera abantu nta hantu bihuri nta nubwo bizigera biba kuba umusitari ntago bibukuraho ko ndi umuntu. Yeah. Ntago bikuraho ko ndi umugore ntibikuraho ko ndi umwana wa mama ntibikuraho ko ndi mushiki w'umuntu runaka. Yeah. Ngomba gukora inshingano zose nk'umuntu ufite famiye ikintu cyangoye cya mbere navuga cyahindutse umunsi nabwa mbere filime iri busohoke numvaga mfite ubwoba
nibazaga birabimeze gute kuko urumva bwari ubwambiri ese sherari bubitekereza ate urumva hari uburyo ushaka kubwira umuntu ikintu ariko akirimo neza nibwo ubona wariwe nyine nkumva ibyo ari byo nkumva nyine mfite ubwoba bati maze kubona reaction yiwe mbonye nta kintu kidasanzwe ndavuga wow ni ibintu bisanzwe rero nta kindi kintu ni bisanzwe no ayabona ntuza agakomantinga mu mazina yawe byarangwe na fisi umuntu akavuga izina ryawe original yego umuntu koko umunako aranzi nyine nkumva birangoye ariko maze kubimenyera maze kumva ko nyine abantu nago badufata kimwe haruza reactinga nyine akigira nkatanakuzi hari nuzaza nyine akavuga ibintu uko abizi muri commandere kwibaza ubu nta kuntu nabisiba nyine ariko kugeza ubu yes kugeza ubu numva nta kintu kidasanzwe ndahura nacyo nta bantu kuko nta nubwo ndamenyekana ku rwego rwo kuba navuga ngo umuntu afite contact yanjye undi afite contact yanjye cyakora bagiye babibona barambwiye wow buryo ufite impano gutya courage gusi kuki umaze igihe gutyo utakina nicyo nagiye kubaza kuki ubundi bigiyemo n'ubundi usa nkaho nibwo niyo opportunity nabonye nibwo nabonye amahirwe ubundi ntabwo nyine nari narigeze ntinyuka ngo mbyinjiremo mbere wumva hari ukuntu umuntu yagishaka ubanza kwinjira mu nshingano z'urugo noneho kavuga ok abana bamaze gukura reka ngira ikindi kintu nkora ibyo bintu ntabwo ari igitangaza cyane ibyo bintu bamaze kuvuga nibyo nanjye ku bwanjye mu gihe byagendaga bigira development bigenda tubyaza umusaruro bimwe na bimwe bigeze igihe tugera mu buriri ngomba kubikina kuko ni talent byagaragara ko Kanyombya afite shopping ari sharp ashobora gukina ibi bintu wamuharore iyi niyi ashobora kuyikina usibye kwambara ubusa nk'uko abanyarwanda tutabyemerewe nangwa se guverinoma yacu icyo kintu madamu bari akimubajije madamu cyamugezeho cyakoze attending kimugeraho bamubaza madamu bati se igihe ubona Kanyombya asoma abagore ari mu buriri aryamanye nabo yavanye mu isengeri buriya ashobora kuba avana mwikabutura bikaba ari ukuri bakora ibyo ni ibitekerezo byabo byaba ari ukuri ntabyo ariko madamu ntabwo byakoze ikintu kimu atendinga ngo kimujye mu bwonko bwe arabizi ko ibyo bintu atari ukuri aziko nashobora kubikora ko dufitanye relation de mariage relation trois signé muri leta tukamanika imbere y'ibendera abantu biriya bintu babona ni filime tu babona filime ariko filime ntabwo yasobanukiye ntabwo yasobanukiye filime icyo ari cyo nicyo gituma tuvuga ko bamwe na bamwe ninjije nabize ninjije ugasanga bati bari mu buriri ubwo bari mu buriri buriya aho eme na nuza niba ari gukora eme mukuru ntabwo cyo wakoze eme na sa Kanyombya na sa ntacyo wakoze buriya bari abombe ntacyo yabakoreye reka twumve eme icyo yaragiye kuvuga ikintu yongeye kuvuga nengeye kuvuga ko kuba umuntu yajya muri social media bishobora gusenya urugo birashoboka ariko n'ubundi hasenyuka rwa rugo n'ubundi rutari ruriho kubera ko urugo rwubakira ku cyizere urukundo no kwihangana n'ubundi muzima busanzwe ubaye utakwihanganira mugenzi wawe ubaye utamwizera ubaye utamukunda biragoye ko n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose wagiha agaciro cyangwa se wakibona nk'aho ari umuntu ufite ubwenge mpamya neza rero ko urugo rutasenywa n'uko Kanyombya yagiye gukina asomana nanjye twahuriye hano imbere ya kamera azi neza ko andi masaha yose atari muri interview atari muri shooting aba ari mu rugo aba yumva ibyo bintu bizaberayo ntekereza ko rero umuntu wese ufite ubwenge ukunda kandi akubaha mugenzi we adashobora gutekereza ko ibyo bintu yabikora erega gusoma nta bifite inshuro ebyiri bifite karakteri ebyiri hari ugusomana by'urukundo rwanjye nawe hari karakteri eshatu hari ugusomana by'ubucuti dufitanye hari ugusomana kuko twabanye mu bwana for example niba narabanye n'umukobwa runaka witwa Berancira nangwa Bertrida nangwa se Matilda nangwa se n'undi abo bantu tuba twariganye ntabwo bivuga niba nararongwe niba nshatse umugore bishobora gutuma ntahura na Berancira nkamubwira bizu Beranci kubera urugwiro twagiranye ku ishuri n'urukundo tuba dufitanye l'amour estudiantine niko babyita babyita l'amour estudiantine l'amour de l'école abantu bakundanye n'abantu bakundanye kera ku mashuri ntabwo ari ugukundana bikundana hari n'inkundo nazo ndazi kubira ukuntu zimeze hari urukundo rwanjye n'umugore wanjye ugusubije inyuma na rwa rukundo ruvuga ngo hari umuntu tuziranye ku kazi dukorana
nkaba ngorana na Aime for example ngorana na Christine icyo gihe rero Christine ndiyo muye Chris yo monami yo collègue de classe collègue de service ça va mami idyo ngiye nago ishaka gutuma rero uvuga ngo ubwo basomanye mutanye kakanu yo se igihe umuntu asomye undi bisobanuye iki Ijyo umuntu asomye inshuti ye babanye ku ishuri kera bisobanuye iki? Ijyo umuntu asomye umugore we bisobanuye iki? Ese umuntu igihe asomye nyirasenge nangwa Sesenge. Sengende. Nyirasenge na Sesenge. Sesenge. Sesenge ni umuntu w'umugabo. Ariko igihe usomye ngo senge. C'est l'amour. Ubango opposite ya nyirasenge ni. C'est l'amour envers la tante. Nyirarume sokorome nawe babo basekumina bane ariko ndavuga masenge ubuse somye noneho nyogokuru uravuga ngo nyogokuru ibyo bintu n'iby'abantu binjije batashobora gutekereza l'amour entre l'amitié et entre la fraternité urukundo hagati y'inshuti n'imibanire ushobora gukunda famille n'imibanire ushobora gukunda inshuti zindi zisanzwe ariko ibyo bintu rero ni ubujiji ni ukuvuga ngo nta development mufite Kanyombya wagaragaye ku gisimenti muri weekend ishize ku gisimenti Wagaragaye ku gisimenti muri Uganda neza uravuga ngo utafite amenyo kandi uyafite yuzuye. Nagaragaye. Ela. Uganda neza mbaza neza. Wagaragaye ku gisimenti mu nzoga muri weekend ishize. Kandi abantu benshi bari kwibaza ku gisimenti byifashe gute. Wabonye gute atmosphere yari imeze gute? Nagiye gare ku gisimenti kwa mami kwande ko njya kureba mami kuko ni umuntu dukoreye. Oya hari abagize ka free zone. Nundi babonye ntabwo ariye ntabwo njya nahagera kuko kuva twatangira pandemi ntabwo nageraga ari hano pandemi iki ibintu nk'ibi ntabwo nageraga ya uwo muntu wambonye yabonye umuntu dusa kuba abantu benshi banyishyiraho ngo ngeza na Kanyombya ngo ngendera ari bakanyita Kanyombya ngo ngendera ubuse bagukuye amenye kugira ngo use nanjye nuko ukamenye nibuze ukagira amaso asa gutya yera bitari byayo n'iby'ibiso birimo ibintu by'ibitukura uzamenya ko uri kabakwita bakunyitiriye so nukuvuga ngo ntabwo ari wowe babonye ntabwo ari jyewe rwose no ba wageze ate fasi sinywa inzoga nazinywaga kera hashize imyaka nk'itatu ntanywa inzoga hari abantu bari bakubonye rero ikintu ushobora kunywa nibuze muri igihe kubera ko numva meze neza umubiri wanjye ugenda neza nshobora kunywa divayi ve rouge ok hanyuma izi nkweto wambaye izi zitwa gute ubuse niyo migati wambaye isi ni crayon ya yindi bayita ntabwo ari yindi bitaga crayon nashimbuka ariko ni iyi ni crayon amasogisi bwo agura nkangahe ntabwo ari yindi yitwa sandare amasogisi arahenze ni umuntu wayamaye yarambwiye ati dore kadunguhaye zori zuzi gute ko ahenze bari barayaguhaye none nkwereka iririmo genda mbare isogisi irimo nabibonye ko amasogisi atari nabiri nyine kubera icyo wambara amasogisi abiri uri kujya ngo ujye muri filime ukandagire hasi udafite isogisi ushyiramo ugomba kujya gukina filime wakandagira hasi ukandiba isogisi rimwe kugira ngo utanduze inkweto kuko tapi irimo ni umweru harimo tapi y'umweru iri beje guri nyine kukemewe atabyambaye kandi yamwakiranaga nta nkweto baguhaye za kambambiri yari yambaye kambambiri alright hanyuma abantu bashaka kureba ino filime bajya kuri Kanyombya live ya barebe sagatwa hanyuma tukababwira ko hari cyane cyane ku bintu bijyanye n'abagore n'abagabo ariko yes cyari yo mu ibanda cyane etrupe yacu nkuko ureba yeme hano nange kahita ngo njori na yeme mukuru namba tawuri hariya mbatodoloji ukareba n'undi wundi tumaze gukora casting ntabwo ari yajyamo n'abatera amatsiko uwo muntu uzajyamo ameza ate tuzabibereka ubutaha kuko turacyakomeza scene par scene dutanga amasene aya masene akajya muri ibanda cyane ku bintu bijyanye na biriya njya mbona uri umusambanyi cyane muri iriya filime ufite abagore babiri biriya ni ukwerekana abagabo bamwe na bamwe baca inyuma abagore babo nangwa se kugira irari nunganiye Kanyombya numva impamvu twibanze kuri iriya sene muri rusange muri iki kinyejana muri iyi myaka turimo hariho ntago nzi niba ibyo twe tubona nk'abazi turi kuyikina hariho ubusambanyi buteye ubwoba turi kugaragaza ibintu biri kubera mu ngo uyu munsi wa none ibiri kubera mu ngo ese ari iki gituma ubusambanyi butera ubwoba ntago namenya ngo biterwa n'iki ariko
igigaragara akenshi abari amateka abantu baba bagenda banyuramo agatera imitekerereze myinshi itandukanye ubukene gutera usambanyi uburaya n'ubukire gutera umurengwe abantu bakumva ko ashaka kujya mu gusambana ko afite amafaranga byose bituma umuntu uburaya bitera uburaya narinze ngo kimwe kigomba kugutera numare nibyo kuko burya habaho abantu b'inyirabuheri barizwe nabi wamara kubona amafaranga kugutira umugore arandambiye ibyo byabayeho n'abasogokuru n'umurengwe hakaba abantu barizwe neza barizwe babona ibintu bakaba mu bintu bagatunga inka bakagira ibiki abo bantu bavuga ati njyewe data azanshakira nanshakira umugeni nzaba nawe ni nko guhindi burya nta mugore w'umuntu yishakiye ku giti cye ahubwo ushakirwa na so na se umukobwa nawe akamushakira bagahurira bahurira ahantu basangira akavuga ati ese ntufite umukobwa ndamufite ese wowe ntufite umuhungu ndamufite ati rero reka turebe ukuntu twabahuza umuhungu bamushakira ari umugabo ufite ibihanga amwemera gutyo utekera nka yeme akankunda si byose nagura inzozi dufite amenyo yose kikanyagukuye ariko tugasa kuko umugabo asa n'umugore igihe batindanye apre ugaheza gusanga bamushakira ufite ibibari gutyo bivuga ngo rero twebwe kuri ubu turigisha ibintu bitagomba kugira irari kuva mu butindi wamara kubona ukuntu umeze wamara kubona ubukire ugashaka kugira ngo umugore wawe ashatse umureke kubera iki umukiro w'inzara mbi ntekereza ko impamvu muri iyi minsi hariho ubusambanyi bwinshi abantu bafite ibintu byinshi bahugiyemo ntibakita ku miryango yabo ntibakita ku ngo zabo ugasanga utabonye affection cyangwa utaboneye mugenzi we umwanya uwawubonye abonye uwawumuhaye gutyo vice versa bikagenda bifata abantu benshi batandukanye tujye kuvuga hagati aho ngaho nta rukundo urukundo ni ruke cyane mu bantu tugiye gufata urukundo ukafata pasenti tugasanga abantu bafite urukundo ni nka mirongo ine ku ijana gusa ntekereza ko abantu bakwiriye kureba nabukuze nyose kugira ngo umbwire mirongo ine ku ijana ufite umunwa kandi muremure ndakubwiye mirongo ine ku ijana kubera ko turareba tugasanga bamwe mirongo ine ku ijana kuko tugiye gufata abasondaje ababo bagakora sondaje abakene nibo benshi ku isi abo ni inyirabuheri igihe maze gukira abakire nabo ni bake ku isi abo ngabo nibo rero bamara gukira akavuga ati sasa njyewe mfite imari reka ngende nishakire ibindi bintu ku isi bajya bagira gutya bakatubwira ngo umukire wa mbere ku isi yitwa kanaka bakatubwira n'amabiliyoni yiwe ariko nta na rimwe baraduha ngo umukene wa mbere ku isi ni uyu ubukene bwe bungana gutya umukene wa mbere ku isi ni udakaraba twamubonye wenda kubaza kubera iki bajya udakaraba twamubonye niba yagwitse mu kiye gihugu we iravuga mu kiye gihugu ati nyamazi ngo ntabwo azongera gukaraba ngo afite niwe ari umubiri umeze nk'iki wamumubonere gasi ukurikira amakuru ntabwo yumva yariyanze ntakaraba kurya ararya ari ku sanipapa uriya niwe mukene wa nyuma nibuze abakene bakene baroga umukene ntabwo ariko niba ukeneye ntabwo ushobora koga ugomba koga amazi imana yaratanze ariko wakoga n'imvura ikakunyagira ariko ukagerageza kwikubakuba abantu bajya rero kuri kanyombe live barebe basapotinge filime nyarwanda basapotinge komedi muri kubategurira sagato no gukora sheya noneho twabasanze kuri tere ngo abantu bari kureba x large bamenye ngo hagiye gusohoka episode ya miss misi rwanda muri kanyombe misi rwanda kanyombe misi kanyombe yego apana misi kanyombya live ubwo kandi nakubonye nawe wari wisize ni maruje inde wisize wowe ibyo byagaragaye ahubwo menye ati icyo tujye kumenyesha ni uko twakora kanyombya live film tugakora na film in comedy tugiye noneho gukora dufite na kanyombya comedy kanyombya comedy ariko zose zizajya zica kuri kanyombya live zigakunyura kuri kanyombya live ku bijyanye n'ubu misi misi twari dufite abamisi bakeya ntabwo bari benshi ariko bazababona abantu bitega iki kuri iyi bazayibona bitega ubumisi rero bwa danje bwa kanyombya live muri sagatwa bigaragara ko noneho barebye ko bashobora kwitura mu bamisi ariko dufite n'akandi kantu kazavuka ejo bundi dufite abandi bamisi bagiye kuza kuko aba bamisi bagaragaye none ni fasi siteji urumva se ni poze ya mbere iya kabiri rero iraza ishyushye bajye kureba kuri kanyombya live niba mu imana
Saga tuka ni Tanzania na itatukika muri mwaka wa 2022. Yewe nzarekura. Uzayitusubira mu cyaro. Nzare njya mu cyaro na buke mu cyaro. Njye bukira mu cyaro. Jamais de la France. Eh amwekela. Njye bukira mu cyaro. Wavuki lile cyangwa ipare. Hapana nabuke mu mugi c'est grave. Njye nawe. Byabindije kujya kunyamwe ukajya munsi ukajya nkwituma ukabe ukajya uje kwituma no. Eh tukabe oya. Oya. Nuko rero eme wakoze cyane ryo kuduha umwanya kandi twizere ko ari sawa cyane akazi kaba kabaye kenshi mu mwakinye cyane munaniwe. Nuguta ubundi mukagenda mukamera neza cyane Mr. Kanyumba Kanyumbira. Yego murakoze cyane. Okay, tukiranjye rero kongwire ko ibintu byose biri mu rukundo ubundi filme yacu turakundana twese. Hari Ive niba yitwa Sagatwa ubanda rero bitire iyo filme eh hari uwitwa Bujigo, Bujigo ramuzi nuza Mabinga, se Mabinga Mbata n'umugore wacu witwa izina nje nzababwira akabari Eme na Eme mukuru bose nkaba mbashimira mvuga ni Exilage iduteje imbere nkuko natwe twiteje imbere ivuga ngo Sagatwa ni filme ariko Kanyombya live mu iterambere tugomba gufatanya twese nk'abaki nk'abantu bakora ikintu cya media reka mwaka bizumba sezereho bye see you tomorrow tuzongera dusubire muri filme Kanyombya live bye bye.